Kikari, are you ready? Akerekana agashyirana imbaraga mu mukino wa basket. Rero meshake uri imvite nyuma yo kuhabwa iki gihembo nyuma yo kubona iki gihembo. Ni ibyishimo cyane, ibyishimo nyuma y'igihe abahungu bashyigikira mu buryo bw'imbaraga. Kuri uyu munsi bakaba bifuje kuvuga ngo imbaraga bakoresha hano bakina, igihembo cyabo baragikeneye, urumva ni urukundo rwabo. Ndabashimira cyane cyane ariko. Aya ni amafaranga yiyongereye kuri salo uherutse gushinga. Yongereye mu bikorwa byawe bya buri munsi biragufasha iki nka meshake abantu babonaga ari gukina umukino wa basket bakaza kugira impanuka aya mafaranga icyo aza gufasha nk'uko babibonye natangiye salo ariko nkafite gahunda yo kugenda nyagura igira imbaraga nkeka ko ari umugisha uje mu bindi ibyo kwiyongerera imbaraga kugira ngo ibintu nakoze byatumye bazajya baza kwiyogosha kuba ari mashaka ariko bazaze baza kubera ko hari karite mfite muri salo ndetse n'izindi karenge nyinshi zikora mu buzima busanzwe hari ukuntu ari gushyira imari imbaraga n'abantu bakubonye ku inyarwanda tv none ahari ko bagiye banakubona ku inyarwanda.com mu makuru yacu tugenda tubagezaho umunsi ku munsi ariko se uramo muri make wenda bakubonye meshake bakundaga akina umukino wa basket byagiye bitabiriyemo muri make muri make ni sitori ndende ariko kugira ngo nakuzane ari umukino wa basket tugiye gukina dukora gukunda yaje kongeramo ibibazo rero bikomeye kuko nkoresha akagare mu buzima busanzwe mu kugenda nkeka ko ari ubuzima bwo buhindutse ntambara bari mu ishyurwa bisaba gukora unakuta inshuro nyinshi kugira ngo abashe kubaho mu buzima iyo samari wavuga muri rusange ni iby'agaciro kubona abakinnyi bakinira igihembo bagahatana bagakoresha imbaraga zikomeye ariko bakavuga ngo reka tukimuture reka tukimure we ku bwawe wabyakiriye gute amarangamutima yawe yagaragaze muri aka kanya ntabwo waba uri kubisobanura ariko umukinnyi yitanga hano akitanga yarangiza akavuga ati ishaka reka tukishimire imbaraga bakoresha mu kibuga n'ibintu biba bikora ku mutima n'ibintu byongera n'imbaraga zo gukomeza ugacika intege urumva rukuru umuntu akora akageraho urumva bigenda dawuni ariko ni kurusha ituma umuntu agacika umurenge mu gihugu cyose bagomba kwitabanyije kugira ngo kuba itura bwiza ni ugacika intege ukunda kugaragara mu mikino ya basiketi nyinshi cyane ese kuko utekereza ko hari imikino ya basiketi igiye ibaho y'abafite ubumuga itandukanye wowe utekereza kuzongera kuzawukina turawukina kuzawe bihagaze gute gute uyu mukino wa basiketi yo mu igare bita wica basiketi ndayikina ni nanjye kapitene wa ekipe nasiyonali nkaba mfite ko imbaraga zanjye nshyiramo bagenzi banjye nkeka ko urumva uruhande rumwe nawe ari urugenzi ariko hari iyindi sayidi numva ngiye gutangamo kontribusiyo yanjye ijyanye n'imbaraga kugira abakinnyi ngira ngo iyo bakunze kubonana kenshi birabamotiva bibatera imbaraga kuko hari ibyo bashyiraho nanjye ari byo bigiraho ntabwo hari igihe kiriya kigera umuntu ucitse intege ubuzima buragoye urihebye biraho ibyo ni ibintu kubiba ku muntu ari wese udafite ikibazo ariko umuntu ashyiramo imbaraga bitanga ariko nta yindi ushobora kuba dukomeza tugakurikira ejo bundi werutse kugaragara aho ufite inkoni y'umwamikazi w'ubwongereza iriya nkoni kubera icyo bayifashe ese bayitwaye bigendeye ku ki nabonye amafoto menshi cyane iriya nkoni baradutumiye nk'abasiporutifu kuko nabikubwiye ni kapitene wa ekipe nasiyonali ya wica basiketi ngira ngo baramamagaye kuza inkoni y'umwami nk'abasiporutifu kugira ngo tuyiheshe agaciro hano tuyakire ni nk'ubwo buryo najemo nari natumiye hanyuma ukunda kwereka urukundo n'abanyarwanda abanyarwandakazi muri rusange nkunda kubibona rimwe na rimwe n'ibiganiro byawe wagiranye n'abanyamakuru bagenzi banjye kuri wowe ubyakira gute kuri wowe ubifata gute ese hari inyungu wenda hari akamaro byakugiriye cyane midiya cyane cyane
cyane ama YouTube channel yarafashije cyane kugaruka mu Rwanda kugaruka muri ubu busanzwe nyuma yo kugira ibibazo na bwa byoroshye ariko ndabashimira cyane abantu bampaye interview abantu bamfashije kugira story yanjye abantu bayimenye ndashimira cyane yago ndashimira Safe Lucky Man n'abantu bagiye banzana babanyereka abantu bavuga story bayishyushye kwikunda kwabo n'abatumye n'abantu bayishyushye ndabashimira cyane Imana ibahumurize niriya jambo wavuga muri ako kanya ese niriya jambo wagenera abanyarwanda niriya jambo wagenera abakinnyi ba basiketi baguhaye iki gihe abakinnyi ba basiketi ndabashimira cyane kandi ko ndababwira ko mu buzima busanzwe mu buzima nta gucika intege turi hano kugira ngo tugire ibyo dutanga reka dukomeze dufayitinge hari ibyo life tugomba iratugora ariko ndabashimira cyane Gracias.